Umugabo aranyihisha iyo mpamagaye arambwira ngo nta mafaranga
ubugende kigali n'abana n'abana uyu mugabo nawe akorera kigali ariko sinzakorera yitwa nde yitwa Twahe Elias abana nawe babo hanyuma se Elias kuki udafasha umudamu mu kintu cyose cy'abana mfite nomero z'umuntu ugiye mpamakaro akazi bakayanyu amaze kunyirukana mu kwigira kuba ntabwo ari uko ngewe nahita mbahana nomero za mudugudu najyaga mpa amafaranga ibihumbi makumyabiri bya buri kwezi kuki amafaranga yaha mudugudu ntiyaha nabyo yaje gutera ikigo nakora biba ngombwa kuko mudugudu ngomba kujya nyamuha uyu ntamuhaye kuko nawe muhaga no mu miti akavuga ati nta kintu mu ngiye rekamubwira igipapuro yanditse kirahari na mudugudu igihe yamuhariye amafaranga yamuhaye amafaranga mu 2008 kuva korona yatangiye nta n'igiceri cy'icumi arampereza ndamubwira nti urabona ko korona yatangiye mu mujyi wa Kigali murabizi baburara abana bambanye imbobo mu mujyi wa Kigali imiryango y'iwabo yirirwa yibwira ngo abana bambanye imbobo ari we wababyaje ndangije ngewe rero ndamubwira nti niba akazi barakwirukanye ariko ufite akandi wabonye akazi kubera ko aho ngaho niho deresi nari muzi niyo mpamvu twari twarakoze ibyo byose niho nari muzi deresi arangije abonye ahimutse kuva korona yatangiye murabizi igihe yatangiye guma mu rugo ya mbere uyu mwana yarancitse ajya kumuhiga kubera inzara kubera inzara arangije ahita abwira nabi wabo ngo umwana yananiye ntabwo yumuriye ikibazo ahubwo ahise ahamagura umuryango w'iwabo amubwira ko abana bananiye nta kibazo yafashe arangije ndashaka uburenganzira bw'abana banjye aka kanya agiye kubaka undi muryango uwa mbere ntacyo awumariye nk'aba nk'ubuyobozi niba dutuye mu gihugu gifite ubuyobozi bwiza baranditse yarabiyandikishije mwumvise nsabwa ndashaka leta ngo imburane leta imuhe uburenganzira bw'abana simubuza gusezerana nk'uko abishaka igihe azumva yampaye uburenganzira bw'abana azasubiza ntabwo mubujije ntabwo mubujije ariko ntabwo uburenganzira bw'abana ese aragiye ko agiye kubaka uyu muryango ubu njye numvaga ikirukanka kihutse ngo ari uko twagombye kuba tuzi ko abana ntirangamire yarabikoze sibuze icyo ni cyo nabwita nihutira ngo wavuga gukemura nyuma y'uko icyo yemera ko ari abana uremera ko ari abana ari abana yewe aha nyuma yo kuyandikisha barabizi ko bakwiye kubaho bakwiye kwiga bakwiye kuvuzwa cyane ni igisubizo cyabyo rero abana byo hogeze ubaho barabaho gute nabanza nyine ndetse uretse ibyo kubaza urumva umenye uburyo waba hari ubu mureke mbabaze ndi kongera hano ndi kongera hano uyu munota nza kukubuza uyu munota nakaguha ndi kubamagara kuki wari uzi ko ufite undi muryango kuki utabanye gukemura ibyaha ariko waba mpita atariho oya ni kangana guhamagaye ngo tubyumvikane oya turi mu itangazamakuru turi mu itangazamakuru leta izamburane igisubizo cy'itangazamakuru kirimo na n'izi saha kirimo tukureka ijya mu itangazamakuru tukomeze ibyo twari turimo njyewe ikibazo cyanjye narakiguhaye narakwihamagariye mbere ya byose uba warampamagaye tukabivugana nk'igitifuzi ko ugiye gusezeranya umuntu ufite ikibazo kuki utamamagaye mbere ye hose ko nabikubwije reta iburanire ni nk'uburenganzira bwanjye ngiye gitifu narabikubwije narakwihamagarira nimero zawe ndazikubwira ujye muri emutiyene barabona ko no kwaka reka tugire ibyo tuvugana muri byo musanzwe mwafasha tugakomeza abantu muri hanze
mureke dufatumwanzuro kuri iki kibazo dukomeze gahunda ntabwo biri guhagarika abantu ariko rimwe rwo mvuga uburenganzira sibyo cyangwa kuri imihango igira amategeko y'igihugu iyo nta tegeko wishe ntabwo urakomeza iyo wishe itegeko ntabwo wasezerana sibyo mureke rero urebe ibijyanye n'amategeko ibijyanye n'imibereho myiza y'abana n'uyu mubyeyi tumufashe n'uriya tumufashe ariko ni mwebwe muragira gute muduha uburenganzira siko bimeze reka mbabwire rero umugabo cyangwa umugore afite uburenganzira bwo gusezerana n'umugabo cyangwa umugore agize ate Eliyasi niba warabanye n'uyu mudamu ariko ukaba ushaka gusezerana n'uwo mugore uburenganzira bwawe birumvikana ariko ukwiye kuzirikana ko hari abana babyaranye nande n'uyu mudamu icyo kwari cyo tukubaza hanyuma ukabikemura icyo kibazo ukagaha n'umwanzuro wacyo harimo ugakomeza gahunda zawe zo gusezerana n'uwo wumvugize ute ushaka abana umugabo atwemereye ko yabandikishe mu irangamimerere kuko amurengera ko abana ari abe icyo ni cyo cya mbere cyari kwihutirwa icya kabiri gihutirwa Elias kwe kumenya ni ukumenya ngo aba bana banjye igihe ntarabahabwa wowe baje iwanjye mu rugo nk'uko wari wariyemeje kujya utangira 2020 byo kuba babarira mu bushobozi ufite uyu munsi igihe utarabasaba urwego rufitiye ububasha uyu munsi araba hagenze ikihe kibazo kuri aba bana kugira ngo imihango ikomeze ikibazo cyanyu ntabwo kiza gutuma abantu bose baje gusezerana n'abadasezerana duha igisubizo nikiboneka dukomeze kibaye kitaraboneka muri abo mugiye hanze dukomeze gusezeranya abandi cyangwa turaza kukijyamo nyuma dufashe duha igisubizo aba bana aho wageze aha ntabwo ari umwana ushobora kuvuga ngo yabaragira gute aba bana aho bageze aha njye kubwanjye ndifuza ngo abana banjye ntibaze tubane nabo mbane nabo wowe wikomereza urugendo rwawe igihe bataraza rero biragenda bite ni abatungo uko biri hari inzira biri buze kunyuramo kugira ngo inzego zibifitiye ububasha zemeze ko abana bajya kuri nyina cyangwa ko bajya kuri se uyu munsi rero bigenda bite kugira ngo gahunda zacu zikomeze yewe ni byiza ko yampa abana banjye naranamusabye mfite na mesaje angayanyandikiwe nange ati niba ufite ubushobozi ukaba uri mukira mufite ibyo kurya ati waza ukabatwara nawe ubonye ngo wabanzaniye mesaje nayo ifite umwana muto mada uyu munsi umugabo arakubwira ati mpa abana banjye urwo kibazo uko kimeze mbabwira uko ikibazo kimeze narabimubwiye ari kumwe n'umugore we arangije ndamubwira nta bana utaza kubatwara isa kujya tuza kubatwara ndabakwima noneho wabazanye waraje warajya kubatwara ndabakwima wabazanye noneho wakoze kaba aka kanya wagiye kuza hano uzi ko ufite abana nicyo ndi gushimira urumva wowe icyo ukeneye ubu ngubu wakusaba ngiye ikibazo cyanjye mpa abana banjye mbarere ndabemera ko ari abana abana ni ngaho duhujeje imyaka yo gutanga bafite uburenganzira bwo kujya ku mubyeyi bashaka kandi ikindi cya kabiri izi saha ntabwo ashobora guhita mpuraho abana ngo ni ngombwa mufatiye hano kuko mbere ya byose ntabwo yabiteganyije nabanze akemurane ikibazo mbere y'uko umusezeranye nibidakunda ko none wahita gukuraho abana urashaka iki yabakora mu gihe gito zitari inshingano z'umubyeyi ntawe mfite ubitaho ariko wabambaye ko banza rimwe kabiri gatatu ibintu ibisabwa by'abana ntabizi zubabyara hari undi muntu ufite ubitaho ubushobozi bwinshi ni abana nyine bambeza ubundi se unyine nakoze ikintu kikurwanya